amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba. Reka dusuhuze n'abaherereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba n'abari mu mujyi wa Kigali. Reka dusuhuze abaherereye impande zitandukanye bumva ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'abatarwumva nabo tugiye kuzabashyirira mu zindi ndimi. N'abaturanyi bacu bo mu gihugu cya Tanzania, nimugira ikibazo namwe turi kubatekerezaho mu minsi ya vuba, turaba tubashyiriye mu ndimi zitandukanye zumva aho ngaho mu gihugu cya Tanzania. Reka dusuhuze by'umwihariko Mama Joy uherereye mu gihugu cya Canada mu mujyi wa Quebec, watumiye amakamera nubwo ataratugeraho kubera icyorezo cya coronavirus, ariko twizere ko bizakemuka, kamera zacu yatuguriye zikatugeraho mu rwego rwo kugira ngo tubashe kubagezaho amashusho meza ndetse n'amajwi ayunguruye neza. Mushobora kwibaza mu kiganiro ubuzima buzima kuri uyu munsi, ubuzima buzima burishya. Ubuzima buzima turi mu bitaro bya Caraes Ndera biherereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndera. Nk'uko mumaze kubimenyera, ntabwo tuba turi twenyine mu kiganiro, tuba turi kumwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima. Ni nayo mpamvu kuri uyu munsi twabaze ku bitaro bya Caraes Ndera kugira ngo tubagezeho serivisi, imwe muri serivisi bafite yitwa erigotherapy. Ni serivisi umuntu ashobora kwibaza ati mbese erigotherapy ni iki? Erigotherapy ikora iti? Ibyo byinshi ndetse ku buryo burambuye nibyo tugiye gufatanya na Niyonkuru Flex ndetse na Nyirahayimana Jacqueline na Nduwamungu Alexis kugira ngo abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima babashe gusobanukirwa byinshi byimbitse bijyanye na serivisi yitwa erigotherapy. Noneho muri rusange, mbere yo gutangira ikiganiro cyacu nyirizina, ntabwo twatangira ikiganiro cyacu abo tugiye gukorana nabo batabashuhuje ndetse babibwire, tukaba twahera kuri Niyonkuru Flex agasuhuza abadukurikiye mu kiganiro ubuzima buzima. Tubahaye ikaze mu kiganiro, asuhuza abadukurikiye mu kiganiro ubuzima buzima. Murakoze cyane. Biri na mbere ndasuhuza abakurikiye ikiganiro ubuzima buzima. Nitwa Niyonkuru Felix, abankorera bino bitaro bya Caraes Ndera nk'umu occupational therapist. Murakoze. Kwanje kubasuhuza mwese abakurikiye ikiganiro ubuzima buzima. Nitwa Jacqueline Nyirahabimana, abankorera ku bitaro by'indwara zo mu mutwe Caraes Ndera, umwuga w'ubuvuzi bushingiye ku murimo ngiro. Murakoze. Amazina yanjye ni Nduwamungu Alexis, abankorera muri bino bitaro bya Caraes Ndera muri serivisi ya erigotherapy. Murakoze. Murakoze cyane mwese gusuhuza abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima. Nk'abadukurikiye mu kiganiro ubuzima buzima bashobora kwibaza ati mbese iyo serivisi mukoramo yitwa erigotherapy? Kuko ni serivisi natwe twaje, nubwo twaje hano mu bitaro bya Caraes Ndera, usibye ko mwabanje kuyidusobanura tukayisobanukirwa, ariko natwe nayo twari tuzi, ariko si twe twenyine n'abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima nayo basobanukiwe. Niyo mpamvu twaha umwanya Flex akadusobanurira ku buryo burambuye serivisi ya erigotherapy. Mbese erigotherapy ni iki? Murakoze cyane kumva ijambo, mumajije ikibazo cyiza. Mu by'ukuri serivisi ya erigotherapy serivisi nini, wumva ko ifite amazina abiri, occupational therapy, erigotherapy. Ayo mazina ushobora kumva ukagira ngo aratandukanye, ko nta mazina afite ibisobanuro bisa. Occupational therapy ni mu Cyongereza, naho erigotherapy ni mu Gifaransa. Occupational therapy rero ni ubuvuzi butangwa hifashishijwe imirimo ngiro hagamije guteza imbere ubuzima ndetse n'imibereho myiza. Occupational therapy ni umwuga munini watangiye kera, ujya gutangira watangiriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari mu mwaka w'1917. Nyuma yaho ukomerezaho mu bihugu byo mu Burayi, ariko uza no kugera muri Afurika. Ugeze muri Afurika, igihugu cya mbere wagezemo ni South Africa, ni Afurika y'Epfo. Nyuma yaho iza kugera no muri kano karere dutuyemo, kano karere ka Afurika y'Uburasirazuba. Kano karere ka Afurika y'Uburasirazuba igihugu wagezemo bwa mbere ni Kenya. Ugeze muri Kenya mu 1994. Rero nyuma yaho waje no kuza kugera mu Rwanda. Mu Rwanda wagezemo kera, by'umwihariko n'ibitaro turimo wahageze kera hafi ugereranyije n'ibitaro igihe byashingiwe. Ino serivisi ya erigotherapy nabwo yahise ko itangira.
nanone n'umwuga wa occupational therapy watangiye kwigishwa muri kaminuza y'u Rwanda muri college y'ubuvuzi ndetse n'ubuzima muri 2014 nibwo hatangiye guhugurwa abanyeshuri bazakora uno mwuga wa ergotherapy. Ushobora kwibaza ngo ino serivisi ya ergotherapy nubwo yatangiye kera muri bitaro yakorwaga n'abandi. Iyi serivisi ya ergotherapy ni ibitaro by'indwara zo mu mutwe yakorwaga n'abaforomo. Abaforomo babaga ari abaforomo basanzwe ariko bagakora amahugurwa mu bitaro byo hanze byo mu Burayi bisanzwe bifite ino serivisi ya ergotherapy. Nanone hari ibindi bitaro byabagamo ino serivisi ya ergotherapy nk'ibitaro by'Ikanombe bya gisirikare. Byari bifite na mbere hose mbere yuko itangira kwigishwa muri kaminuza y'u Rwanda hari abandi occupational therapist ariko babaga barize hanze bakoraga mu bitaro bya gisirikare biherereye i Kanombe. Ayo namwe mu mateka makeya ugereranyije ya ergotherapy byo yageze hano mu Rwanda. Murakoze cyane Felix kutugezaho amwe mu mateka ya ergotherapy. Tubonye muri rusange yuko ergotherapy ari ubuvuzi bushingiye ku mirimo, kuko ikintu cyose icyo ari cyo cyose burya nta murimo nta kintu cyagerwaho. Twabonye ko yenda muri rusange kugira ngo abantu babashe tuzi ko bino bitaro bya Caraes Ndera bikunda kwakira abantu bafite ibibazo bitandukanye byo mu mutwe, yenda nk'umumama ashobora kuza yaribagiwe nko kumesa cyangwa yaribagiwe koza amasahani, yaribagiwe guteka, kugira ngo azasubire mu buzima busanzwe asobanukiwe byinshi byimbitse n'ibyo ngibyo yarabyibutse mu gihe yakize. Tubonye ko akazi ka ergotherapy bigisha ibintu bitandukanye byo kubafasha kongera gusubira mu buzima busanzwe. Twagira ngo tukubaze Felix turakurekura ngo tujye kuri mugenzi wawe, kuko burya nta kintu kitagira intego. Twagira ngo tukubaze ati mbese ni nk'iyihe ntego ergotherapy ijya kubaho muri make, cyangwa ijya kwigishwa cyangwa ijya kuzanwa hano mu bitaro bya Caraes Ndera? Ni iyihe ntego ya ergotherapy muri rusange? Murakoze cyane kuri kibazo mumbajije. Intego ya ergotherapy cyangwa se occupational therapy muri rusange, intego nyamukuru ni imwe. Intego nyamukuru zayo ni nyinshi, ariko intego nyamukuru ni ugushoboza umuntu kubasha kwifasha, umuntu uwo ari we wese. Hari abantu bagira ibibazo bakaba batakibasha kwifasha, bakatakaza ubushobozi bwo kwikorera imirimo yabo bakora mu buzima bwa buri munsi. Intego rero nyamukuru ni ukubasha mu gushoboza umuntu kubasha kwifasha we ku giti cye mu buzima bwa buri munsi. Niyo ntego ya ergotherapy. Murakoze. Twagira ngo tubaze mushiki wacu Nyirahabimana Jacqueline adusobanure mbese ergotherapy muri rusange ikorera he, kuko umuntu ashobora kuvuga ati mbese ergotherapy buriya ikorera muri Caraes. Umwana ufite ikibazo runaka, kuko nk'uko mugenzi wacu Felix amaze kudusobanurira byinshi byimbitse ku buryo bya ergotherapy ifasha abantu mu kugira ngo babashe kwigira. Kuvuga ati mba mfite umwana udashoboye ikintu runaka reka nzamujyane Ndera cyangwa bigende gute, ergotherapy nihe muri rusange ikorera? Murakoze cyane kuri icyo kibazo cyiza mumbajije. Ergotherapy cyangwa se ubuvuzi bushingiye ku mirimo ngiro dukorera ahantu hose hari umuntu watakaje ubushobozi bwo kuba yakora ibyo yakagombye gukora. Uwo muntu ashobora kuba atakibasha gukora ibyo yakabaye yikorera bitewe n'indwara cyangwa se yarabivukanye. Rero nk'uko muri uyu munsi muri hano ku bitaro by'Indera by'indwara zo mu mutwe, ahambere dukorera mu bitaro by'indwara zo mu mutwe, dukorana n'abana tugakorana n'abantu bakuru. Dukorera kandi mu bitaro bisanzwe nko mu byumba by'imbarwa, ibyumba by'indembe, ibyumba by'indwara zisanzwe, ndetse n'ibyumba birimo abarwayi bafite ibibazo by'imitsi n'imyakura. Si aho honyine rero, dukorera no mu bigo byihariye byita ku bana bafite ubumuga, ibyo twita special schools. Dukorera kandi mu bitaro byita ku bafite ubumuga, ibyo twita rehabilitation centers. Dukorera mu nkambi, kandi nanone
dukorera mu nganda ibyo twita ergonomics. Hano tuba tugamije kubarinda yuko akazi bakora ka buri munsi kazagira ibibazo kabatera, twavuga nka disability zaba ziturutse ku kazi kabo ka buri munsi. Murakoze cyane mushiki wacu Nyirahimana Jacqueline. Twagira ngo noneho muri rusange duhe n'umwanya Rwamungu Alex. Rwamungu Alex adufashe gusubira abakunzi b'ikiganiro cy'ubuzima, kuko burya buri kintu cyose kibaho hari impamvu, kandi buri kintu cyose kigira akamaro. Akamaro gashobora kuba ari akamaro muri rusange mu bantu bose, ndetse n'akamaro k'umuntu ku giti cye. Twagira ngo tubaze nka Alex atubwire nk'akamaro ka ergotherapy muri rusange. Tubahe ikaze. Kuri iki kibazo kijyanye n'akamaro k'ubuvuzi dutanga hifashishijwe imirimo ngiro ariko ergotherapy cyangwa se occupational therapy mu Cyongereza, murankondera ntanga ubusobanuro mpereye ku inyito ya kabiri y'Icyongereza ariyo occupational therapy. Murumva ko iyo nyito igizwe n'amajambo cyangwa se amagambo abiri, occupation na therapy. Occupation niyo ndibandaho cyane kuko ariyo dufata nk'uruti rw'umugongo rw'ubu buvuzi dutanga. Occupation rero ni ya mirimo ya buri munsi umuntu akora ifite intego ndetse n'igisobanuro ku buzima bwe. Ndagira ngo aka kantu mukumve neza, iyo mirimo igomba kuba ifite intego ndetse n'igisobanuro mu buzima bwe. Byumvikana neza yuko ari ikintu cyose umuntu akora buri munota, buri segonda kugeza umunsi urangiye. Iyo witegereje rero usanga ubuzima bwacu bwa buri munsi bwubakiye ku murimo. Iyo mirimo rero igabanywamo ibice bitatu. Hari imirimo dukora tugamije kwiyitaho cyangwa se kwita ku bandi, aribyo twita activities of daily living, akaba cyangwa se na instrumental activities of daily living. Hakaba n'indi mirimo dukora tugamije kwidagadura, aribyo bita ruwaziri. Hakaba n'indi mirimo dukora tugamije kwiteza imbere, aribyo twita productivity cyangwa se wenda yakinjiza ubushobozi. Mu by'ukuri ariko iyo uvuze umurimo abantu benshi bahita bumva icyo gice cy'inyuma, nyamara ubuzima bugenda neza iyo ya mirimo yose iri equilibre cyangwa se iri balanced. Bivuga ngo ntabwo wavuga ngo uzakora ya mirimo itanga inyungu gusa ibindi ubyirengagize, usange wenda ntiwikorera isuku cyangwa se usange ntabwo usabana n'abandi ngo wishime, aho ngaho uba wahindutse nk'irobore ariko mbivuga ntabwo uba ukiri umuntu. Akenshi rero abantu no muri sosiyete dusanzwemo usanga baha agaciro ya mirimo itanga inyungu imwe ya productivity, ugasanga birengagiza ukora ya mirimo yindi. Ari nayo mpamvu rimwe na rimwe uzasanga nk'umuntu wiriwe mu rugo tumufata nk'aho ntacyo yigeze akora, ugasanga umufata nk'aho utagira icyo akora. Noneho mu busanzwe iyi mirimo kuko twavuze ko ariyo shingiro ry'ubuzima, hari ubwo iyo umuntu ahura n'ibizazane, indwara, impanuka n'iki, bikaba byatuma atakibasha kuba yakora ya mirimo cyangwa se atuzuza za nshingano yari asanzwe akora. Rero ergotherapy cyangwa se bwa buvuzi twavuze bwa occupational therapy buza buje gusubiza wa muntu bwa bushobozi yatakaje cyangwa se atanigeze agira bwo kuba yabasha kongera gukora iyo mirimo. Mu by'ukuri iyi mirimo dukorana n'abarwayi niba igamije kugira ngo yongere asubirane bwa bushobozi yahoranye cyangwa se nubwo atigeze agira ariko yakagombye kuba afite. Hari aho rero bidakunda. Ngira ngo murazi indwara yo mu mutwe hari ubwo bitewe no wenda n'igihe atangiriye kwivuriza cyangwa se n'uburyo yayikurikiranye, hari ubwo kwivuza umuntu atageraho yasubirana bwa bushobozi bwo gukora nk'uko yahoze mbere. Uyu nguyu we afashwa kuba nibura yagira ikintu niyo cyaba gitoya ariko yishoboza mu buzima bwe.
nk'uko babikomojeho rero yuko ubu buvuzi budatangirwa mu ndwara zo mu mutwe gusa, bushobora kuba bwatangirwa ku bantu bahuye n'ibibazo wenda by'impanuka bakagira ibibazo by'imikorere z'ingingo. Hari ubwo usanga hanitabazwa ibikoresho bigiye bitandukanye aribyo bakunze kwita assistive cyangwa se adaptive equipments, bimufasha kuba yabasha kugira ibyo akora adategereje ubufasha bwo muri byose. Ikindi, hari n'igihe biba ngombwa yuko wenda niba nta kindi gishoboka ugasanga igikenewe ari uguhindura ahantu ataha cyangwa se miriye abazabamo. Aha twatanga nk'urugero, ugasanga wenda niba ari umuntu uzagendera mu kagare, ugasanga bizakenera yuko hakurwa ama esikariye mu nzira azanyuramo kugira ngo bizamworohere abashe kuba nubwo wenda atabasha gukora nk'ibyo yakoraga mbere, ariko nibura abe yagira ibyo yishoboza. Ndumva rero wenda turakomeza kubikomozaho n'ubundi mu biganiro turi bugirane, ariko nabangarukiye aho ngaho ku bijyanye n'akamaro ka ergotherapy. Murakoze. Dusobanukiwe nyine ergotherapy akamaro kayo, ikimariye abahabwa ubuvuzi bwa ergotherapy. Twaha umwanya mugenzi wacu Flex nawe akatubwira byinshi byimbitse, akaduha yenda nk'urugero rw'abarwayi bari babashijwe gufashwa bakagira icyo bigezaho, ndetse n'izindi ngero zitandukanye, nk'uko twari tumaze kubona akamaro ka ergotherapy muri rusange. Iki kibazo mubajije ni ikibazo cyiza. Mu by'ukuri ergotherapy ifasha abantu benshi. Hari ingero rero nyinshi zimwe na zimwe nshaka kugira ngo mbabwire twagiye dufasha. Muri rusange, umuntu watakaje ubushobozi bwo kubasha kwifasha, uwo ari we wese, yaba yabitewe n'indwara cyangwa se yarabivukanye, uwo muntu occupational therapy iramufasha. Reka duhere nka hano turi muri ibitaro bya Caraes Ndera. Ibi bitaro ni ibitaro byakira abarwayi bafite indwara zo mu mutwe. Indwara yo mu mutwe ni indwara ikomeye cyane. Ubundi indwara yo mu mutwe ni indwara ifata ubwonko, umuntu agahinduka mu mitekerereze, mu mikorere, mu mibanire ye n'abandi, imyitwarire ndetse n'amarangamutima. Ibyo byose iyo byangiritse, ntibashe gukora neza ko byari bisanzwe mbere, wa muntu atakaza bwa bushobozi bwo kubasha gukora ibyo yagombaga kwikorera, atakaza cya kindi twita autonomy. Hari ibyo batakibasha gukora bitewe n'uko habayeho imihindagurikire mu mitekerereze ndetse no mu mikorere yiwe mu buzima bwe bwa buri munsi. Alexis mugenzi wanjye asobanuye icyo bita occupation, asobanuye umurimo buriya ni ikintu cy'ingenzi cyane. Umurimo yagerageje kuwushyira mu bice bitatu by'ingenzi. Hari aho yavuze ngo occupation cyangwa se wa murimo, hari imirimo twikoreraho twebwe ubwacu, self care activities. Hari imirimo dukora tugamije kwitaho, hari imirimo dukora tugamije kwita ku bandi, aho tubana, abana, cyangwa se ndetse n'aho dutuye. Hari n'imirimo nanone dukora tugamije kwiteza imbere, tuzanira inyungu muri rusange, ya mirimo itubeshejeho. Urugero, wenda umuntu ni umuhinzi, ni umwarimu, ni umuganga, ni umucuruzi. Umuntu wese rero, abenshi barwara indwara zo mu mutwe batakaza bwa bushobozi bwo gukora ya mirimo basanzwe bakora. Murabizi, wenda mujya mubibona ku mihanda, wenda n'aha babashije kugera muri ibi bitaro, abarwayi benshi bafite indwara zo mu mutwe bagira ikimenyetso cyo twita mu gifaransa négligence des soins corporels, aho atigirira isuku. Umurwayi akaba ari wa muntu udashaka gukaraba, udashaka kuborosa, ufite inzara nyinshi, ufite isuku nkeya muri rusange. Uwo murwayi rero mu by'ukuri aba yatakaje cya kindi twise autonomy, aho atakibasha kwikorera bya bindi yagombaga gukora, cyane cyane bya bindi yikoreraho ubwe bijyanye n'isuku. Uwo murwayi rero nk'aba occupational therapist turamufasha kongera, tukamushoboza kongera kwifasha gukora
iyo suku, kuko nkuko Alex yabivuze mu by'ukuri umuntu wese aba agomba kugira ikigero kingana cyangwa se kugira equilibre muri ya moko y'imirimo, yaba ari iyo mirimo cyangwa se yaba ari iyo mirimo ukora kugira ngo witeho ugamije kwitaho, yaba ari ya mirimo ukora ugamije kwiteza imbere, ndetse na ya myidagaduro. Occupational therapist rero tubigiramo uruhare rutaziguye kugira ngo bongere bagarure bwa buzima bari bafite mbere y'uko barwara. Murakoze cyane Felix ku ngero utugejejeho ku buryo burambuye z'abantu bashobora gufashwa n'uburyo bafashwamo bahuye n'ibibazo bitandukanye muri serivisi ya ergotherapy. Ariko twageze hano ku bitaro bya Caraes Ndera twabonye ko ergotherapy ari ubuvuzi bushingiye yenda ku mirimo no kwibutsa abantu imirimo y'abasanzwe bakora mu buzima bwabo bwa buri munsi, nk'uko Felix yabitubwiye, yenda nk'umuntu ari umwarimu yenda n'urugero cyangwa iki. Ariko twageze hano ku bitaro bya Caraes Ndera twasanga hari ibintu byinshi bitandukanye. Twasanze ibikorwa muri serivisi ya ergotherapy harimo udutebo twiza twaboshwe, harimo amabaro yo gukina, harimo n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye by'imyidagaduro. Twagira ngo tubaze Alex, mbese nka biriya biba byarakozwe n'abandi muri rusange? Murakoze cyane kuri icyo kibazo mutubajije kugira ngo tubasobanurire ku bijyanye n'ibikoresho mwasanze muri serivisi yacu ya ergotherapy. Mu by'ukuri buriya hari n'ibindi bikoresho mutabonye, kuko tugira ibikoresho byinshi bikoreshwa mu buzima busanzwe, ko n'ubundi twabwiye ko tuba dushaka gutegurira umurwayi gusubira mu buzima busanzwe. Rero hari ibikoresho buriya tugira bitewe n'igikorwa kigezweho. Hari ibikoresho buriya tugira by'ubuhinzi. Ushobora kwibaza uti se umuntu afite uburwayi bwo mu mutwe yajya mu murima agafata isuka agahinga? Uti se ahubwo buriya ntiyatema mugenzi we? Ariko siko bimeze. Mu by'ukuri iyo umurwayi aje mu bitaro hari ubwo abagaragaza ibimenyetso bitandukanye, harimo n'amahane ndetse rimwe na rimwe ku buryo yanakomeretsa n'undi nk'uko byumvikana. Ariko iyo amaze guhabwa imiti, amaze koroherwa, ibimenyetso yari afite biba byarangiye. Aho ngaho rero nta mpamvu yo kuba wagira impungenge zo kumufasha kumutegura mu gusubira mu buzima busanzwe. Ari nayo mpamvu ibitaro byateganyije ahantu akarima abarwayi bifashisha mu kugira ngo biyibutse ya mirimo. Ngira ngo muzi yuko Abanyarwanda imibereho yacu abenshi ishingiye ku buhinzi. Ntabwo wategurira umuntu gusubira mu buzima busanzwe rero azahinga ngo uvuge ngo ntabwo uremera ko akora kuri yasuka. Ibi ngibi rero mwako karima tubigisha gukora, tukanabashishikariza kuzabikomeza bageze iwabo mu ngo. Hari ibindi bikoresho mwasanzemo, harakomoje uti twasanzemo amabaro, ibikoresho bya siporo ndetse n'iby'imiziki. Uti se wenda nabyo bimeze bite? Mu by'ukuri umurwayi uri mu bitaro agomba kubaho ubuzima cyangwa se n'undi muntu uri hanze. Biriya bikoresho mwabonye, iriya mipira, na biriya bikoresho by'imiziki tubikoresha mu myidagaduro. Hari aho twigeze gukomoza ko tugira hari imirimo ikorwa mu rwego rwo kwidagadura. Rero hano mu bitaro abarwayi bagira igihe cyo kwidagadura. Ubu dufite ibibuga, haba ibibuga bya volley, bya basket, ndetse buriya tugira n'amatenise, tennis de table cyangwa se ping pong ariko mbivuga. Iyo mikino yose igomba kuba ihari kugira ngo abarwayi bidagadure ndetse banaryoherwe n'ubuzima. Ko ntabwo tuba twifuza yuko baheranwa n'agahinda ko kumva ko barwaye ngo bigunge bagire bate. Ikindi hari ahantu bakomoje uti twasanzemo uduseke n'ibiki byose, uti se byabushwe n'abandi. Mu by'ukuri hari abarwayi batugana hano mu bitaro bari basanzwe hari ibyo bakoraga. Aha navuga nk'abari basanzwe ari abatayeri. Niba umuntu yarasanzwe ari umudozi, yarasanzwe aboha ibintu bikozwe biboshye mu budodo, cyangwa se wenda yarasanzwe aboha turiya duseke tugurishwa, ntabwo yakagombye kumara iyi minsi azamara hano mu bitaro. Kandi noneho umva yaranarwaye hari ibyo yibagiwe, akeneye kongera kubyibutswa. Wa mwuga we ukongera ukabyutswa kugira ngo nasubira mu rugo azongera bikore, yiteze imbere, anateza umuryango we imbere. Ikindi hari ahantu mwabonye tugira ibikoresho, hari udukoresho tundi mwabonye tujyanye n'imikino dutoya duto
dukoresho natwo turatwifashisha cyane cyane mu bikorwa byacu bya buri munsi yari muri iya serivisi ya ergotherapy. Turiya dukoresho kuko hari igihe abarwayi baba bafite ibimenyetso hari ibimenyetso bitaragenda. Ngarutse haraguru gatoya ariko kuri bya bikorwa bya siporo kuri bya bikorwa bya siporo n'imiziki, ngira ngo muzi yuko abarwayi baba bafata imiti hano mu bitaro. Iriya mikino nanone na kuriya kubyina kugira ute bidufasha guhangana n'ingaruka z'imiti ibishobora kugira ku murwayi, ari byo twita effet secondaire. Dore ko ahanini rimwe na rimwe hari ubwo usanga iyo umuntu yagize effet secondaire rimwe na rimwe nazo usanga zishobora kumubuza kuba yabasha kugira ibyo akora mu byo yari asanzwe akora. Ikindi nari nkomoje ku dukoresho tundi mwabonye harimo n'utuntu tw'imikino tugiye dutandukanye dutoya. Turiya dukoresho hari igihe usanga umurwayi hari utumenyetso agifite. Natanga nk'urugero ugasanga umurwayi nta concentration afite, ugasanga wenda umurwayi ntabwo ari kubasha kuguma hamwe. Hari udukino rero turimo hariya muri serivisi mwabonye umurwayi ukina nawe tukamufasha kuba yatuza. Hari n'utundi buriya dukoresha kugira ngo wenda umurwayi abe yabasha kwibuka ko hari abagira ikibazo cyo kuba yakibagirwa, ndetse hariho n'utundi tuba tugamije kugira ngo abe yasohora ibimurimo. Hari igihe umurwayi usanga yifungiranye adashaka kwirekura ngo abe yagira icyo avuga, rero nabyo biba bikenewe. Ku rundi ruhande hari ibikoresho udahita ubona n'amaso bitewe n'uko indwara zo mu mutwe ibimenyetso bigiye bitandukanye. Hari abarwayi tugira ugasanga kwikorera isuku cyangwa kwiyitaho byarahagaze, ntabwo akigirira isuku. Ni muri urwo rwego usanga hari n'indi mirimo yindi dukora wenda idakenera ibikoresho bihambaye, wenda ugakenera nk'isabune, amazi meza, amabase n'ibiki, ari kugira ngo umutoze kongera kwigira nk'isuku. Aha twavuga nko kumutoza kuba yamesa imyenda ye. Mujya mubona abarwayi ku gasozi baheruka kumesa imyenda yabo mbere y'uko barwara, kuba wenda bamutoza kuba yakongera kumenya koza amenyo, ndetse no kuba yabasha kuba yakora isuku impande ye. Ikindi mu barwayi batugana harimo ababyeyi baba bafite inshingano zo kwita ku miryango yabo. Urumva neza yuko ntabwo nanone uwo murwayi azaza mu bitaro ngo tumutegurire gusubira mu buzima busanzwe. Hari inshingano afite mu rugo ategetswe kuzakora. Rero hano mu bitaro bagira umwanya wo kujya mu gikoni, bagakora ya mirimo yo mu gikoni iyo umubyeyi asanzwe akora, cyangwa se niyo ataba ari umubyeyi ariko wa muntu ufite inshingano zo gutegura amafunguro. Aha twavuga nko kuba bahata ibirayi, gutoranya ibishyimbo, kuba bakoza amasahani, n'ibindi bitandukanye byo mu gikoni. Ni muri urwo rwego rero usanga hano mu bitaro tugerageza kureba buri muntu, tugatekereza se mu rugo nagerayo azabaho buzima ki. Nkuko twavuze ko ubu buvuzi butangwa hifashishijwe imirimo ngiro, ni ibyo kudufasha kugira ngo dutange ya mirimo neza, kandi buri murwayi wese abashe kwibonamo bitewe n'icyo yari asanzwe akora, ndetse n'amahitamo ye, ndetse n'ibyo tubona byamugirira akamaro mu gihe yaba anatashye. Murakoze. Tubonye akamaro k'ibyo bikoresho ndetse n'ibindi tutabashije kwereka abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, kuko twabonye hari imirima bahingamo bafite imyaka myinshi itandukanye, n'abakora mu gikoni, ari abantu muri rusange, ari serivisi ifite akamaro, ifitiye abanyarwanda ndetse n'igihugu akamaro muri rusange. Dushobora kubaza mushiki wacu Jacqueline tukamubaza ati mbese nk'umuntu ashobora kuva hano yagera nko mu rugo, uko harimo abantu bagifite imyumvire itandukanye hano hanze, yajya nko mu rugo akavuga ati ibi bintu simbimuha, sinshobora gutuma ajya guhinga kuko cyafite ikibazo cyo mu mutwe, ashobora kunema, ashobora gutema undi, cyangwa sinshobora gutuma ateka ataza kugira ute. Twagira ngo tubaze mbese nk'ubu ngubu iyo mumaze kubigisha hano, mwaba mukurikirana ibyo mwabigishije ko no muri sosiyete babaho umwanya wo kubikora? Murakoze cyane kuri icyo kibazo mubajije. Kugira ngo twabonye yuko ergotherapy cyangwa ubuvuzi bwacu bwifashishije imirimo ngiro, dukora ahantu henshi hatandukanye kandi tugakora n'abarwayi batandukanye. By'umwihariko rero hano mu bitaro by'indwara zo mu mutwe, nibyo koko abarwayi turabafasha mu gihe bari mu bitaro, ariko buri kimwe cyose tubakorera tuba tugamije
kubasubiza muri bwa buzima busanzwe. Uretse uyu murwayi ko ari mu bitaro, ejo hazaza he ni ahahe? Ubwo rero ibyo bigatuma tubakurikirana na nyuma yo kuva mu bitaro. Turakorana n'ibyaro mu bitaro, warebye ibibazo umurwayi afite, warebye icyo akeneye. Kenshi imiryango iba yaje kureba abantu babo yazanye mu bitaro. Uriya mwanya rero ni umwanya mwiza wo kwigisha noneho na wa muryango uje kureba umurwayi. Ubyizeye neza yuko umurwayi yarakize ameze neza, ufite n'icyizere yuko mu buzima busanzwe azabaho hari ikintu yikorera. Ibyo warabimubwiye, mwarakoranye, urabibona neza. Rero mu kubakurikirana ubwira wa muryango ukawusobanurira neza, byanaho ngombwa ukabibereka neza ko ibintu uwo murwayi abishoboye, kugira ngo nanagera mu rugo azahabwa uburenganzira kuri ibyo bintu yakoraga. Umuryango ushobora kubyemera, ariko nanone dushaka kumenya neza ese koko wa muntu yageze mu rugo bya bintu birakomeza. Niho rero tunabashyiriraho umwanya wo kuba yazagaruka mu bitaro mu gihe bibaye ngombwa, ugakomeza ukamukorera follow up, ukamukurikirana. Aho bibaye ngombwa tunagera mu ngo zabo. Nk'uko nabanje kubivuga, dukora n'abantu batandukanye. Ntabwo ari urwayi rwo mu mutwe gusa, ahubwo n'izindi ndwara hari n'aho zikenera ibikoresho by'umwihariko bitewe n'uburwayi umurwayi afite, turabibaha. Ariko kumuha igikoresho gutya ari ku bitaro ntabwo bihagije. Tugera igihe tukajya mu rugo tukareba ese byo ibikoresho twaguhaye nta mbogamizi bigutera mu buzima bwawe bwa buri munsi, mu mikorere ya buri munsi. Ese ntitwaba twaraguhaye igikoresho aho kugira ngo kigufashe, aho ugasanga kirakubera imbogamizi. Ni muri urwo rwego tugera mu rugo tukareba ese ahantu atuye haramwemerera gukoresha cya gikoresho, ese cya gikoresho cyo kiramworohereza gukora ya mirimo ye ya buri munsi kugira ngo abashe kubaho yifitiye akamaro, agafitiye n'umuryango. Aho dusanze bitameze neza, ahakenewe gukorerwa modification cyangwa se guhindura, harahindurwa. Kandi nanone tureba kuri economic status y'umurwayi, karese ibi bintu birashoboka. Nka OT rero twashatse uburyo twaba igisubizo aho kugira ngo tubimbogamize. Akenshi dukoresha ibyo twita local available materials, tukareba ibintu byoroheje umurwayi yabasha kuba yabona bimworoheye. Nk'urwo rugero rw'igare, ashobora kuba igare urugero ririho bidahuye n'igitanda. Cya gitanda dushobora kugihindura cyangwa tukacyongera cyangwa tukakimanura bitewe n'uko dushaka yuko rya gare na cya gitanda bimufasha byose kubaho ari independent, abashe kuva ku gitanda agere ku igare. Kimwe no kuba yakoresha tuwarete cyane cyane nko mu bantu bakuze cyangwa se umuntu wese ufite ikibazo cyo kuba yasutama. Turabizi twese mu Rwanda abenshi dukoresha tuwarete zo hasi, za zindi dukoresha bidusabye gusutama. Ese mu gihe bidashobotse hakorwa iki? Icyo gihe ushobora gukora agataburete two twita udusituru, ukaba wagakora, urabona agakoza nk'agatebe, ugacamo akantu yicaraho nk'uko nicaye kuri iyi ntebe, noneho bakazamufasirita, hakamworohereza kugira ngo akore toileting yiwe bimworoheye, aho kugira ngo asutame noneho arabikora yicaye, kuko twabonye yuko bimugoye kuba yabona izi toilette za kizungu zo kwicaraho. Ubwo rero ntabwo icyo gikoresho kimuha gutyo gusa ngo akijyane, ahubwo binaba byiza iyo ugiye mu rugo ukareba koko nimba ari kugikoresha. Ntabwo ari toilette gusa, dukora amadaptation menshi. Dushobora gukora ibiyiko biradabute, dushobora kwadabuta aho umuntu akarabira, aho umuntu arira. Ese umumama nimba atakibasha kuba yakunama, ese gute utanamugira inama akazajya akora imirimo yiwe ya buri munsi yicaye n'imeza ye iri imbere ye, ariko akabaho bya bintu abyikorera. Dukorera rero ibintu byinshi cyane, ariko icyo nashaka kugarukaho ni kwa gukurikirana abarwayi. Nibyo rwose turabikora cyane, tukigisha n'imiryango. Kuvura abarwayi ntabwo birangirira mu bitaro gusa, turakomeza tukamenya n'ubuzima bwabo mu rugo. Murakoze cyane Jacqueline. Tutarabarekura n'umuntu ashobora kwibaza ati mbese ushobora kujya kwigisha umuntu yenda iyo mirimo runaka ugasanga yenda yongeye agira ikibazo nanone cy'uburwayi, yenda nimba agize icyo kibazo cy'uburwayi akaba atabyumva cyangwa ikindi,
nanone ushobora kujya kureba uwo muntu mu rugo rwe aho atuye ugasanga ni kure y'ibitaro, nk'urugero kuko tuzi ko ibitaro bya Caraes Ndera ni ibitaro byakira abantu baturutse impande zitandukanye z'igihugu cyacu ndetse n'impande zitandukanye z'isi, noneho ukabura ubushobozi bwo kujya kureba wa muntu kumukurikirana nanone ngo urebe uburyo bimeze. Ni nk'izihe mbogamizi muri rusange mwaba muhura nazo muri serivisi ya ergotherapy? Urakoze cyane. Ergotherapy nk'uko mugenzi wanjye nayabwiye mu mateka yayo ni nshyashya mu Rwanda, ntabwo ni nshyashya ku isi, ariko mu gihugu cyacu ergotherapy ihageze vuba nk'uko yatangijwe kwigishwa muri kaminuza y'ubuzima n'ubuvuzi mu mwaka wa 2014. Rero kubw'iyo mpamvu yo kuba ari nshyashya, imbogamizi ya mbere nk'abanyamwuga duhura nayo, usanga abantu dukorana nabo mu buzima bwa buri munsi, abarwayi ndetse n'abandi bakora umwuga w'ubuvuzi batarasobanukirwa neza ubuvuzi bwacu. Iyo rero ikaba ari imbogamizi ya mbere. Indi mbogamizi ya kabiri, nk'uko uyu munsi turi hano mu bitaro by'indwara zo mu mutwe Caraes Ndera, usanga ibikorwa, imirimo myinshi dukoresha abarwayi ari imirimo twavuga yuko ari nkaho ariyo mu buzima busanzwe, imirimo isanzwe. Rero abantu bashobora kwibaza ese kuko bura n'ubuvuzi, bityo bigatuma ubuvuzi bwacu batabuha agaciro. Indi mbogamizi nanone duhura nayo bitewe n'uko umwuga wacu ukiri mushyashya n'abantu batarawusobanukirwa ngo banumve agaciro kawo, usanga abagenerwabikorwa batabasha kwishyura ubu buvuzi bwacu. Iyo rero nayo ikaba ari imbogamizi cyane cyane. Noneho indi mbogamizi dukunze guhura nayo hano mu bitaro by'indwara zo mu mutwe, abarwayi n'ibyo twakoranye twabonye yuko bameze neza, tunabategure kujya mu rugo, yewe baranahageze, ariko bitewe n'uko tuzi nanone mu gihugu cyacu abarwayi bo mu mutwe hari ukuntu babafata nk'abantu badasanzwe, bakumva yuko umurwayi wo mu mutwe nta kintu ashoboye, nubwo wamufashije kugera kuri byinshi akagarukana bwa bushobozi yari afite, ariko noneho mu rugo ugasanga bo ntabwo babyizeye. Uravuga ati uyu muntu yarwaye mu mutwe, iki ngiki ntabwo yagishobora. Noneho yagera no mu rugo yagerageza gukora cya kintu ugasanga bamwimye uburenganzira bwo kugikora ngo nuko ari umurwayi wo mu mutwe. Iyo rero nayo ikaba ari imbogamizi. Ngarutse kuri kiriya kibazo mwari mwambaje mutise ko abarwayi bamwe na bamwe mukurikirana baba baturuka kure, mwaba mubasha kubageraho byoroshye. Nibyo koko iyo mbogamizi nayo turayifite, kuba dukurikirana abarwayi benshi ariko bamwe muri bo baturuka mu ntara, baraturuka kure cyane. Iyo rero ni imbogamizi, ariko kuba hafi tugerageza kubaha ingengabihe ibafasha kugenda bagaruka mu bitaro. Murakoze cyane Jacqueline ku busobanuro bwimbitse ndetse n'imbogamizi mutubwiye muhura nazo muri serivisi ya ergotherapy. Muri rusange twagira ngo duhe umwanya Alex batubwire nk'ikintu n'icyo ashobora gusaba imiryango ifite abarwayi barwaye indwara zo mu mutwe ndetse na sosiyete muri rusange, kuko tuzi ko sosiyete hari ahantu baha akato abarwayi bo mu mutwe, hari n'abantu muri rusange nubwo wenda atari benshi bashobora no kubona umurwayi wo mu mutwe afite ikibazo runaka bagatinya uburyo bwo kumuha ubutabazi bw'ibanze. Twagira mugire icyo uburyo burambuye mwasaba imiryango ifite abo bantu ndetse na sosiyete muri rusange bakikije. Murakoze cyane kuri iki kibazo mumbajije. Icyo mbere na mbere nabanza gushimira abanyarwanda. Muri iki gihe bigaragara yuko abanyarwanda basobanukiwe n'ubuzima bwo mu mutwe. Akenshi ubona ko bazana umuntu ugize ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe bitabira kumugeza aho yahererwa ubuvuzi. Gusa ikibazo gihari kugeza ubu ngubu ni uko wa murwayi waje mu bitaro akavurwa, iyo atashye usanga atakirwa neza muri wa muryango, ntahabwe bwa burenganzira bwo gukora, ngo uburenganzira busesuye ngo akore. Kandi we hano mu bitaro twabonye yuko tuba twarabatoje kongera gukora, twaranabasabye ngo bazasubire muri ya mirimo. Rero usanga ahanini iyo ageze mu rugo bimera nk'ibivuguruzanyije, ugasanga rwose umurwayi bamwimye uburenganzira bwo kuba yakora, kabone n'ubwo yaba afite imbaraga ndetse n'ubushake n'ubushobozi bwo kuba yanabikora. Urugero natanga hano, ibaze nk'umubyeyi ufite umugabo n'abana ndetse n'umukozi akarwara uburwayi bwo mu mutwe, yataha ageze mu rugo
mu kanya ati ngiye gutegura amafunguro, bati hoya batari kurarwaye baburetse. Uwe muri we afite ubushake bwo kuba yagira uruhare mu iterambere ry'umuryango we, hari n'ibyo yifuza kuba yakora, ariko ugasanga bari kumukumira. Ibyo rero bituma yumva nta n'ikintu akimaze, akumva yitakarije n'icyizere cy'ubuzima, akumva muri make ntabwo akiri umuntu nka wundi yahoze ari we bwa mbere. Ku rundi ruhande, imiryango ifite abarwayi bafite ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe, icyo tubasaba nta kindi kidasanzwe, tubasaba kubaha uburenganzira busesuye bwo kuba babasha gukora ibyo bafitiye ubushobozi byose. Mu by'ukuri hari abantu bibwira yuko ko umuntu yararwaye ntabwo ari ugucika ukuboko, amaboko aba akiyafite ndetse afite n'imbaraga. Muzi yuko umuntu warwaye uri ku musozi rimwe na rimwe abantu baba bamutinya bavuga batafite imbaraga. Izo mbaraga ntaho ziba zagiye n'ubundi gukora, aba yabasha kugira ute, yabasha gukora. Mwibuke nanone yuko uyu murwayi aba yaratashe avuye hano mu bitaro, tumuhaye imiti azakomeza ndetse azanayifata n'igihe kirekire. Rero iyo umurwayi yageze mu rugo ameze neza, ashaka gukora bakamubuza gukora, umubiri we ntabwo ubasha gusohora imiti neza. Ibyo bituma imiti imugwa nabi, kandi iyo imiti imuguye nabi ni wa wundi atangira guta inkonda, ukabona nyine abantu noneho ugasanga nta kato kuririye aho ngaho. Ugasanga umuntu kubera na bwa bushobozi yari afite n'ubushake, bitewe n'uko banze ko akora, agize ama effet secondaire cyangwa se za ngaruka z'imiti, noneho ahubwo akangirika kurushaho. Rero imiryango tuyisaba yuko yaha uburenganzira umurwayi, uburenganzira busesuye bwo kuba yakora. Gusa ku rundi ruhande sinabura kunenga, hari abarwayi nanone bitwaza kuba bararwaye, akabigira icyitwazo cyo kuba yumva ngende umurwayi, akagira akaguru kukundi. Ni ukuvuga ngo uriya aba yirengagije yuko agifite inshingano ku muryango, kandi yirengagije yuko gukora ari byo biri bumuhe kugira ubuzima bwiza. Iyi miryango nanone rero tuyisaba kuba yagira imikoranire na muganga, kuko kwivuza ntabwo ari iby'umurwayi wenyine. Iyo umuntu yarwaye uburwayi bwo mu mutwe, ikibazo nubwo aba ari icye, ariko n'umuryango we uba ukwiye kukigira icyawo, bakamufasha bakanasobanukirwa n'ubwo burwayi uwo murwayi arwaye. Ari nayo mpamvu mwabonye yuko tubatumaho bakaza hano mu bitaro, tukabasobanurira uyu muntu wanyu afite ikibazo iki n'iki, nataha bizagenda gutya, azakomeza gufata imiti. Uburwayi bwo mu mutwe butandukanye na za ndwara umuntu anywa imiti y'iminsi 5, iminsi ingahe yayimara ubwo byarangiye. Rero ibyo byose bagomba kubisobanukirwa, kuko hariho n'abarwayi bo bagenda bafite izo nyigisho, yagera mu rugo hari ikintu cyagikunda kumbabaza. Hari umurwayi ugera mu rugo ukwezi kwarangira yavuga ati mumfashe mu miti cyenge gufata indi miti, ugasanga umuryango ngwango amafaranga nayo kwirira. Bitewe n'iki? Ntabwo basobanukiwe yuko uwo muntu iyo miti azayifata igihe kirekire. Urumva yuko iyo miryango isabwe kugira uruhare mu mivuriro ya muntu, ikanasobanukirwa ubuzima bwa wa murwayi. Ikindi, birakwiye yuko uyu murwayi afashwe, nubwo umurwayi ari uw'umuryango, ariko mu by'ukuri umurwayi ni uw'igihugu, ni uwa sosiyete muri rusange. Ari nayo mpamvu muzabona umurwayi ku gasozi bamwe bamutera amabuye, bamwe bagira ute, gusa byaragabanyutse kuri ubu ngubu. Ni nayo mpamvu dusaba abanyarwanda muri rusange kurengera umurwayi uri hirya no hino. Njye nabaza gushimira n'inzego z'umutekano. Kuri ubu ngubu inzego z'umutekano iyo zibonye umurwayi bigaragara yuko ari umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, baramufata bakamugeza aho ashinze ku bitaro kugira ngo ahabwe ubufasha, kuko uriya muntu n'ubundi nawe inyuma iyo atashye agira uruhare mu kubaka igihugu. Ikindi, uburwayi bwo mu mutwe nubwo wenda kugeza ubu ngubu ikibutera kukirinda rimwe na rimwe bigoye, ariko hari ibyakirindwa. Dusaba sosiyete nyarwanda kuba yarwanya cyangwa ikarinda bya bindi byavamo intandaro yo gutera uburwayi bwo mu mutwe. Urugero natanga hano ni ibiyobyabwenge. Muzi neza yuko urubyiruko rwose utanywa ibiyobyabwenge ahubwo wagira ngo niwe ufite ikibazo. Urubyiruko rw'u Rwanda rurugarijwe. Naha sosiyete nyarwanda rero kugira uruhare mu kurwanya bya biyobyabwenge, kugira ngo abo bana u Rwanda rw'ejo hazaza rwere gukomeza kuzavamo abarwayi bo mu mutwe gusa.
ikindi hari ihohoterwa rya hato na hato riba mu miryango kandi iriya naryo rishobora kuba intandaro y'uburwayi bwo mu mutwe. Ikindi muzi yuko hari mu muryango tuvukamo ziriya ntonganya za hato na hatoya ziri mu ntandaro zishobora gutera uburwayi bwo mu mutwe, ndetse na ya makimbirane yo mu miryango nayo ni nk'ibintu byakirindwa cyangwa se bikagabanywa, bikaba byagabanya indwara zo mu mutwe. Rero umuryango nyarwanda twabwira yuko nubwo indwara yo mu mutwe wenda abantu barayitinya, ariko ni indwara ishobora kwitabwaho. Iyo umuntu avujwe kare agakurikiranwa neza, ashobora kugira ubuzima bwiza, akaba yakiteza imbere ndetse agateza n'igihugu imbere muri rusange. Murakoze kandi tubashimiye ko muzagerageza kudufasha guteza imbere ubuzima bwo mu mutwe. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ubuzima buzima, twagira kuko inama zanyu ziba zikenewe muri rusange. Abantu benshi baba bavuga ati umwanya w'inama uragera ryari, dukurikiza inama tugirwa n'abaganga. Murakoze cyane. Mu by'ukuri muri rusange inama njye natanga, umwuga wacu ni mushyashya, ariko nubwo ari mushyashya ariko abanyamwuga barahari, abaprofesiyoneri barahari benshi. Ntabwo navuga ko ari benshi ariko barahari, barahagije, ndetse n'abandi baracyaza. Turifuza ko rero abareba kino kiganiro bazatubyaza umusaruro twebwe abanyamwuga twize rino shami rya erigoterapi. Mu by'ukuri hari ingero nyinshi zifatika z'abantu batubwira ati ubuvuzi mwaduhaye bwaradufashije, umurwayi wacu yaje ku bitaro by'Indera atabasha gukora ibi n'ibi, ariko ubu ngubu arabasha kwikora. Umurwayi wacu yaragize ikibazo, yagize uburwayi bumutera impanuka, ariko kugeza ubu ngubu arifasha. Ya autonomy intego yacu nyamukuru yayigezeho. Turifuza ko rero abo banyamwuga bahari, mwe ni mubagane rwose, barabafasha, turabizi neza, barabafasha, natwe turimo. Nanone nk'uko umwuga wacu wari mushya, hari mu igazeti ya leta mu minsi ishize hasohotse structure imbonerahamwe irimo abakozi ba minisante. Mu minsi ishize twabonye ko bose twarabishimye ko imyanya y'aba occupational therapist igiye irimo mu bitaro bitandukanye, ariko nanone icyo dusaba ko iyo structure hari ibitaro twagiye tubona hatarimo imyanya y'aba occupational therapist nk'ibitaro by'uturere. Rero turifuza ko ubuvugizi bwazakorwa kugira ngo aho occupational therapy itari ibashe kuhagera, kuko twabonye ko ifasha abantu rwose benshi muri rusange, cyane cyane babandi bafite ibibazo by'ubumuga, batakaje autonomy cyangwa se batabasha kwikorera imirimo yabo ya buri munsi. Urakoze cyane Felix, ndetse twagira ngo duhe n'umwanya Nyirahabimana Jacqueline agire ubutumwa ageza ku bakunzi b'ikiganiro. Murakoze cyane. Mbere na mbere ndabashimira nuko mwaje kudufasha gukora kino kiganiro ubuzima buzima. Ubutumwa rero natanga muri sosiyete nyarwanda ndetse n'isi yose muri rusange, disability doesn't mean inability. Umuntu kuba yaragize ubumuga akaba umurwayi wo mu mutwe ntabwo bivuze yuko nta kintu ashoboye. Twese dufatanije, umurwayi wacu, abarwayi bacu tubiteho. Uyu munsi niwe, ejo yaba njyewe. Twe kubatererana, ahubwo twese dusenyera umugozi umwe tubafashe. Murakoze cyane Jacqueline. Twagira ngo duhe na Alexis umwanya agira ubutumwa aha abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima tugana ku musozo. Okay, murakoze cyane. Mbere na mbere nge ndabanza nshimire ubuyobozi bw'ibitaro. Mwabonye ko serivisi ya erigoterapi yahoze ihari na mbere. Bivuga ko ubuyobozi bw'ibitaro bwabonye ko umurwayi akenera gukora byanga byakunda, kandi mwumvise yuko izi serivisi zitangwa zitishyurwa, kandi ibitaro ntibihwema gutanga ubushobozi kw'iyo serivisi, baba batugurira biriya bikoresho byose mwabonye. Rero turabibashimira ko bashoboza serivisi kandi iyo nta mafaranga yinjiza mu bitaro. Ikindi sinabura gushimira namwe ubuzima kuko
mwateye intambwe yo kwereka abanyarwanda muri rusange ko hari ubundi buvuzi bwahabwa wa muntu wasaga naho ntacyo akimaze. uwo muntu mukaba wenda biri bugaragare yuko nawe hari icyo yabasha gukora mu gihe yaba yitaweho. Ikindi nashimira umuntu wese witeguye kugira uruhare mu guteza imbere umurimo wa muntu. Ahangaha ndavuga iki? Ndavuga ba bantu bafite abarwayi mu ngo hirya no hino bangaga yuko bakora, biteguye noneho kuba babaha uburenganzira cyangwa se n'ubushobozi bwo kuba bagira icyo bakora kugira ngo nabo biteze imbere ndetse bateze n'imiryango yabo imbere. Turabashimiye natwe, murakoze. Murakoze cyane bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima, gukurikirana inyigisho ndetse n'ubutumwa mwahawe n'abaganga bo ku bitaro bya Caraes Ndera. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ubuzima buzima, se twabura gushimira ubwitange n'umurava ibitaro bya Caraes Ndera bigira mu guharanira icyatuma abanyarwanda ndetse n'abatuye isi muri rusange bagira ubuzima buzima. Reka dushimire n'abaganga twafatanyije mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Ku majwi n'amashusho reka dushimire bakunda gusenga Joseph Patrick. Abakunzi bacu icyo tubifuriza natwe muri rusange ni ukugira ubuzima buzima. Icyo tubifurije guhorana amahirwe ndetse n'ubuzima buzima mu buzima.